Shalom, shalom, bakundwa, mwizina ry'itorero Shiloh Prayer Mountain Church. Tubifurije umwaka mushya muhire abanyarwanda mwese aho muherereye, abari mu mahanga, abari mu Rwanda. Mwese uyu mwaka tugiye kwinjiramo 2022 uzabera umwaka wo guhirwa, umwaka wo kubona, umwaka wo kwakira. Mu izina ry'itorero Shiloh Prayer Mountain Church mboneyeho kwifuriza itorero Shiloh Prayer Mountain Church mbere y'umushumba mukuru umwaka mushya muhire. Ndabashimira uburyo mwabanye natwe, ndabashimira mwahagaze ku itorero ryanyu, ndabashimira cyane kandi byimazeyo imirimo itangaza mwakoze muri uyu mwaka. Uwiteka ntazayibagirwe kandi Imana izabibiture mukiri muri iyi si. Mboneyeho kubakangurira ngo n'uyu mwaka tugiye kwinjiramo mukomeze agakiza mwahawe, mukunde Imana cyane, mukunde Imana, mukunde famiye zanyu, mukunde itorero ryanyu. Ibisigaye Uwiteka duha umugisha. Mboneyeho kubabwira ijambo rivuga muri Yeremiya 1:10. Imana yabwiye ngo nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko, nagushyira kubona uzanira amahanga. Amen. Rero ndashaka kubabwira iki: ntimutinye ibiteye ubwoba ibihari. Izi nkingo mugomba kuzikingiza n'urwa gatatu murwitere vuba vuba, n'urwa kane, n'urwa munani ruza muzarwitere. Kuko ijambo ryaravuze aha ngaha muri Yeremiya 10:11, dore ngushyire hejuru y'amahanga n'ibihugu by'abami, kurandura no gusenya, kurimbura no kubika no kubaka no gutera imbuto. Twebwe abana b'Imana turi hejuru y'amahanga n'ibihugu. Baza urwa gatandatu genda urwikingiza, haza urwa cumi genda urwitere. Ibyacu biri hejuru, turi hejuru y'amahanga, hejuru y'ibihugu, hejuru y'ibiteye ubwoba. Nimukomere uriya mwaka Imana izabana namwe. Ese mwene data mukundwa, wari uzi ko uyu nguyu uzawugeza, uzawusoza? Wari ubizi? Hari abantu benshi bifuje kuwureba nyamara biranga. Hari abantu benshi babazi ko uzageza kuri uyu munsi ntabwo byabakundiye. Si uko wasenze cyane, si uko wakoze imirimo irushya abana. Ibyo ni ubuntu bw'Imana. Ndabakangurira kwirinda kino cya COVID-19 no kwikingiza. Bibiliya ivuga ngo niba nitunga n'icyica ntacyo kizadutwara, usibye ko nta n'icyica kirimo. Nimwikingize, mwubahe Imana, mwubahe byose, mubikore neza mudafite ubwoba. Twebweho iwacu ni mu ijuru. Mbifurije umwaka mushya muhire w'amahoro, wo kunguka, wo kubona, wo kwakira, kandi musoze mushima Imana. Shalom, shalom.